Nta munyu urimo, man. Inzara nari mfite, mana we. Rero ikintu gihari, ibi biryo uragenda ubimene, numara kubimena ugende udutekere ibyo kurya. Yesu yarize! Uzi ko yarize? Bebe. Uzi ko yarize kandi ari kwigisha ijambo Umva. ry'Imana. Wambowe ni gutya bavuga, umva wambowe. N'undi munsi. None. Nawe ukubita izindi ukahita uva hano ukagenda. Mubaraka. Mubaraka. Nabonye mukuru we avuga ngo yahindutse igikeri. Nzajya kumurogesha. Hello people. Turaje kubasuhuza, ni Jide na Tania. Mumaze kutumenyera mu mavideo menshi, nubwo twari tumaze iminsi tudakora, ariko uyu munsi twabashyiriyeho akavideo keza, muze kukareba. Ugakunda. Ubwo ni uyu munsi, kuko iyi video ishobora kuzasohoka ejo. Ntacyo, igihe muri bukarebere, mukarebe mugakunde. Gusa nyine iki kiganiro ubwo tugifashe tumaze kwa uploadingaho indi video, muze kuyireba muyikunde. Rero ikituzanye nta kindi, the sister wanjye bita Areni, turashaka kumukorera prank, prank ya muzuri. Prank ni iyihe rero? Uyu munsi niwe wadutekeye ibyo kurya, kandi turabizi ko azi guteka neza ibiryo bye. Tugiye kumubangamira. Tugiye kumubangamira, tumubwire ko ibiryo bye bibishye pe, bibishye, tumubwire mami umusebye. Ndaje musabye mwite umuntu w'umukobwa. Umva, murebe mucece. Mwebwe murebe ino video, murebe se turashaka gupima umujinya wa Areni uhagaze gute. Tujye turebe, tujye kubereka umwari cyangwa inshinzi. Ubu ari mu gikoni arimo arabitegura, mu minota mikeya muraje mureba. Noneho ntabwo Dusafinge. abizi yuko twacometse kamera. Niyo Umva. mukurikirane mwituri. Kandi tubibutse gukora subscribe, Subscribe, like, like, share na za comment zose. Abana mudusapotinge kabisa. Ni ukuri mutwereke ko mudukunze. Twereke urukundo. Turabona atangiye gutegura ibyo kurya, reka dutegereze turebe. Tujye twiganiriza ibindi. Reka tube twiganiriza turebe arangiye abizana hano. Twigira no kuri telefone baturebe udufoto. Urabona ko yatangiye kubizana agaheka. Umva namushyira nini yawe. Njyewe yaje. Murabimara. Ibiryo siko mbona ari mzuri mzuri. Murabimara se? Mzuri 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 mzuri. Ntabwo murabimara sha. Kariya gakisa duteguriye noneho umukobwa wacu. Ni akajuice. Uyu munsi nabatayemo rega. Nshobora ntabwo gukira, mfite amatsiko. Ibisanzwe mugenzi guteka. Tuno udukino ni imizuzu, imizuzu. Na ketchup, so ukunda ketchup akiri. Ha. Uzi ibintu nkunda? Uzi ibintu nkunda? Amanze. Banza wice icyo bita kwica icyaga. Ese ko mbona wazanye nakuya ku zuru, guteka bizarisha akuya? Twajya ngo atekeye ku nkwi. Reba natekereje. Ibiryo se bigenze bite? Ari ugiye kwica intwari, mbega umunyu! Bibaye iki? Hmm? Umunyu. Harimo umunyu. Warasaze. Iga ku bishyimbo wumve. Warasaze umunyu. Ndebe ku ifiriti. So, si ibikabyo mufite, ibiryo napimye umunyu nta. Man, nitwe n'ifiriti Nose irimo man, umunyu. ubu ibi Nta bintu munyu urimo, man. Nose ibi bintu ni ibiki wakoze? Mbese akanwa kanjye karimo ibiki? Kanombe ku byaha. Nose umuntu w'inkumi, uri umuntu wo guteka umunyu ungana gutya? Kanombe ku byaha. Gusa ni uko usanzwe guteka. Umunyu usuri hehe? Teka umunyu. Si muri abasazi. Man, urabizi urugendo mvuyemo, ndisonzeye, ngize nose ubu ngubu, mana yanjye, nose. Kuvuga ngo ndamutonda. Akanwa kanjye ariko karimo ibiki? Nkayoberwa ubundi imitekere yaremye. Ndaho do numiwe no Nose ubundi kureba kutamufashije? no kutima. Kutamufashije? Yambwiye ngo arateka, ngo uno munsi niwe uri buteke wenyine. Mbese nsanzwe nteka. Kandi njyewe ndi Umunyu uri hehe? umushyitsi. Mbese njye Nawe ko ndi guteka kubirya? gute? Ejo njye ko ndi kubirya. Uzi ko umunyu, uzi ko Oya, reka uzi ko duceke. n'ururimi rwacika. Reka duteke. Cyangwa yafashe ibyacu abishyiramo umunyu. Nta munyu n'umwe ndamushyirimo. Eh? Ntarasa. Nose Mbese ko ibyanyu nose ufite iyihe plan, mwana? Shaka umutinde. Ibaze ni ukuri kw'Imana. Uziko nta munyu urimo Nose hano. ufite iyihe plan? Turagurana. Nose ari kugira ngo bimarire iki? Nose ari ngiye kubaza, ibi bintu wabikoreye iki? Ngaho subizaho ibiryo byawe rero, subizaho Mbese ibiryo. ibi biryo birimo umunyu. Cyangwa urashaka kubirya wenyine? Nose subizaho ibiryo byawe. Ndabirya njyenyine se kugira ngo bimbyibushye, binkorere iki? Nose nko kuduhereza umunyu, kuduha umunyu ungana None gutya. njye mbona kumvamo mu biryo byawe, kanumve no mu mizuzu yawe numve nta munyu urimo, man. Inzara nari mfite, mana we. Cyiza ni uko waduhaye jus. Cyaza umuntu. Jus se, jus Umuntu ifata wo gukwaga. Nose jus Umuntu ugarana. Nose jus ifata mu nda. Usanzwe uzi guteka. Nose reba ariko. Cyangwa Nose nuko wari uzi ko ariko nabasuye. urebe nose kurimo Cyaza kurya. urigaragaje. Nta munyu urimo. None se iyo ureba Narya. Nose ngiye kubaza, iyo ureba abantu inzara ibishe, ukabona tugeze aha ngaha utuzana ibiryo nk'ibi, wowe ugakomeza ukirira, None se- ubwo se urimo Ko kimwe njye turi inshuti, baza ari undi mushyitsi noneho waje kubasura. Si ngo muri abatinyi. Nose ntabwo uzi kugera, nose ngiye kubaza, Ngo bimarire iki? ntabwo uzi kugeranya umunyu. Ndabizi kandi ntawe upimye. Si ubu shaje nawe mugira ibikabyo irya wowe. Oya. Shanjye, Uzi ko njyewe njye nshyize ibiryo mu kanwa, ururimi Ibi biryo- uzi ko rero we mbishyize, njye nshyize ibiryo mu kanwa, ururimi rwawe rucitse. Muri abagome, ni ibiryo muri kumva harimo umunyu. Mbega umunyu, mana yanjye! Ejo abakobwa bari abakera. Si ubwo uzabona umugabo umwe. Ndetse akanwa kanyu kari kumvikana gute? Ubu muraje muvuge ngo na kenshi. Cyangwa nuko asanzwe Ikintu ateka. gihari. Nuko asanzwe Ikintu ateka. gihari, bino biryo urabisubizayo, Aradutekera. ubimene, numara kubimena wongere uteke ibindi biryo. Ntabwo nateka ibindi biryo. Eh? Ntabwo nateka Si ubwo ibindi. nawe None se tujya kwicwa none twicwa Njye ndateka ibiryo inshuro ebyiri kandi nta munyu urimo. Ibi biryo umunyu urimo None kankubwiye igitangaje. Mu mboga. Nimba yajya akaminjiramo. Mu ifiriti najya agafata ibyacu akaba aribyo ashyiramo. Ageze mu muceri. Ejo umva ibiryo byanjye. Nabyumvishije. Umunyu uri Simbizi Oya rero wowe, babigenje. n'ubundi washakaga ko tutabirya, Nasa- arashaka kubirya wenyine, bimurekera birye. Oya, reka Nose tubimuha. wari udufite iyi plan. Oya, mureka abyirire. Eh? Yashaka kurya wenyine kuko ntabwo yaba azi ko Nasa- dusanye n'abantu. Njye nisonze. Irire rata, irire na bino byasaga. Wisakuza umwana kumvuraho hari umunyu ugeze ubona nkushyiramo. None se ngaho urya kuri ibi biryo wumve. Ndabiryaho kandi nta munyu urimo. Nyine biryaho wumve, nta munyu urimo kumva. Arakomeza birya nyine, arabyimara. N'ubu yashaka kubirya wenyine, reba afite No na mu peti. bishyimbo. Afite apeti, irire. N'ifiriti. No kuri jus somaho bitakuniga, afite na apeti. Nta munyu. Soma hose mu biki? Cyazi. Aregera hano. Ubu se mugamije Egera gutya hino. Mugamije iki? Umva umubwire, ubu koko nk'ibi ni ibiki? Nose nje kubaza, nose ubu umuntu aricwa n'inzara ari urabisubizayo ubimene udutekere ibindi. Ntabwo, reka. Ibi rero nyuma. Ibi nabyo, ibi ngibi, oya, utu turyo twawe, reka. Kandi akira bino. Jewe ninde? Ese njye uransigariza? Jewe ninde? Wabirira birya. Ninde se wakubwiye ko yarya inkonda zawe? Reka uze. Inkonda se njye ntinkunda n'umwe. Reka. Nise ubwo reba abantu bigejeje. Ibintu Dore watobanze. na bino yabitobatobye. Erega ndashonje. N'ibi biryo Ugere mu watobatobye. bihimbwa, twe ntabwo turi imbwa. Reka. Nje nuko uteka gusa. Nose jya kubaza, niba utari ushoboye guteka, iyo ubwira abantu bashoboye guteka bagateka. Nanjye ubwo Wamubonye. nanjye ubwanjye Sinsanzwe nteka. No se nanjye ubwanjye nakigira mu Cyangwa gikoni. nuko wari uzi ko mpari, naje kubasura uhita uvuga ati reka mwemeze atazagaruka. Nese ubwo nangamije iki? Nangamije Kandi aricyo tukubaza. Nyine Nanjye nicyo nkubaza. Wabona wanandoze. Turimo turakubaza. Wabona wanandoze, ntawamenya. Njye munanye burije na appétit yo kurya. No se njye kubaza uyu. Ubifata ubirye nawe. No se mbirya ibingi, ntabwo naryo. Mwavuze ngo ibyawe nibyo bitari. Jewe ntabwo naryo ubukonda bwawe uzabaza. Reka, reka. Uzi ikintu gihari? Njye ntabwo, twebwe iwacu ntabwo twabuze ibyo. Rero ikintu gihari, ibi biryo uragenda ubimene, numara kubimena ugende udutekere ibyo kurya. Nta bindi nteka, namwe mubitega. None se ngenda ateka ibiryo mukanga ngo harimo umunyu? No se uyu munyu wajya ugiye gutega inkware, wagira wagaburiraga inka. Twerega turi abantu, ntabwo turi inka ku buryo uduhereza ibiryo bifite umunyu ungana Mbese njye ntijije cyo guteka umunyu mwinshi, nari nyemewe ko mutawurya. Oya, oya, ntabwo ibi bintu bibaho, ntabwo ibi bintu. Nibura yaza ko ari imboga gusa zirimo umunyu, umuceri urimo umunyu, ifiriti irimo umunyu. Uzi ukuntu nje nshonje hahandi numvaga nshaka kurya pe. None se umuntu ajya ngo njye mbigenze gute? Njye namubwiye ati se wajya nkagufasha, ati wowe wadusuye, icare ndagutekera. Umva, niba udashoboye ikintu, jya Nanjye ubwira abantu, hakiri kare. ubabwire ngo jyewe kino kintu singishoboye, babimenye. No si ubu bintu. Ikibazo muba muri kumbwira. Kandi ikindi, Njye oya. nakoze ibintu binyiruhirije, muba muri kumbwira. Oya. Wakora nose wabyikoreye? None Wagiye Nabikoze urabitaha. kugira ngo murye, nari nanashonje. None se- Gahirire umukobwa mwiza, mubifate byose ubize. Mwiza. Mana. Oya, muhera bino, muhe n'iyo byose, nta Rya kibazo. Ibyo ngibi ururimi rwawe se nasabye kose. Umunsi umwe aje mutangiye kumutuma ngo yatetse ibiryo birimo umunyu, sinsanzwe nteka. Ah, nanjye nkabiyoberwa jewe. Sinsanzwe Nureba ntimwaje ejo mwese, nitekeraga hano uturyo nkamenya ngo nariye neza, ibintu biri ku murongo, nta kibazo, nshima neza. Ndavuga nti okay, ubwo hari abakobwa ahangaha ngiye noneho ibiryo naryaga, urumva umuhungu ibiryo atetse ntabwo byangana n'ibyo abakobwa batetse. Rero sinzi ukuntu mwitoranyijemo ari n'agateka sasa. Misore ni saa sita, umuntu w'inkumi ungana gutya aba atazi Sinsanzwe guteka. nteka, dede ko atarakumwe ngo namutekera ibiryo. None ibi ni iki? None ndagutekera ibiryo birimo umunyu kugira ngo bimare iki? Oya, oya. Ejo mumbabarire pe, mwingereza. Ikibazo, sister wakwiriye amasomo pe, bamuzaniye shangazi. Shangazi se we? Nise umuntu w'inkumi ntabwo azi guteka. Umva nkubwize. Basi mbwa kutabizi, njyewe nkabyikorera. Ari. Kandi nsanzwe nteka. Mani, Nise kuki utetse umunyu ungana gutya, man? Nta nubwo ujya wumva se basi utetse. Umva nkwereke, ndashonje bimwe byahata. Nise ubu Naguhaye ibi ngibi ngo ubirye. Yego ku muntu yego ku muntu ubu umuntu akajya muri ako N'ubu narya gasoro. aka kantu. Nese arajya ngo mbigenze? Ahubwo Mani, ntekera ibyo kurya. Ahubwo reka mubwire impamvu yaranabizi. Njye ndi kubona ibintu yabikoze abishaka. Kuki yafashe akarira mu gasoro ntasanzwe arira mu gasoro bikanga nuko Mwakanasangiye. Twakanasangiye. Kuki amaye ibyanjye njyenyine, nawe akaguha ibyawe kugira Turasangira kubisahane? gute kandi tumenyereye buri muntu kwisangiza? Oya, ntabwo ibyo bintu byabaye ryari? Ntabwo tujya dusangira njye nawe. Njye nawe turasangira. Turasangiye, kuki uyifashe? Okay, ndetse kuki utazanye mu gasorori gato? Kubera yuko yari azi ko harimo umunyu mwinshi. Njye kubaza. Yaje Ugishwe n'umuntu se urya kuri ino? Reka, reka. Ah, niba ufashe reba iki gisahani cyose. Reba, wari uzi ko hari abantu baba babuze ibyo kurya? Niba ufashe ibyo kurya nk'ibi ngibi ukabishyiramo umunyu mwinshi ku buryo tugera ahantu turi bubimene, urumva ese uba utekereza yuko hari abantu babuze ibyo kurya? Njye mureke. Oya. Mujya Oya, mumpama oya. mumbeshyera. Ntabwo umuntu Oya, emera ko utazi guteka, umuntu akwigishe. Umva, mumwishyurire ajya kwiga hôtellerie, areke. Mba nta bindi ndi bunateka, nigeze. Reka da. Twicwe n'inzara. Wari ubizi, yabikoze abishaka. Twicwe n'inzara. Ni ukwirukana abantu, Yesu. Sha, waje ugatwara bino. Vayo ubitware rero. Ngwino wandurure. Nyine vayo ubyandure, eh? Vayo Ngwino ubirye ubimarane. Nyine vayo ubirye basubira. So, ubundi murabimenera iki? Ndabijyana Ko kumena ibiryo ari icyaha, mwabimuhaye akabiga. Nyine vayo ubyandurure. Niba muri kumbeshya ngo nashyizemo umunyu. Vayo ubyandurure nyine. Naza bitware. Vayo ubitware bino biryo n'ubundi. Ntabwo njye ndi ingurube. Reka, reka. Ntabwo bibaho. Nose ninde wakubwiye ko Mbijyane hese? Vayo ubirye Njye rero. munanyigurisha appétit nayo. Noneho ikintu ugihari urakizi are n'ubundi Noneho ni n'agasuku Noneho kugira ngo atazongera no kubikora, bimutamike. Ndanakuta bino biryo, vayo ubirye. Ah, umva. Wicara ubirye. Aho naguriye amandazi ndanishonje. Uko se cyakoze abana. Ariko noneho uyu mwana ni ibibazo. Urashonje, washyizemo umunyu se kugira bino biryo ntitubirye, kugira tukugurire amandazi? Yashakaga, yashakaga amandazi nubwo azi ko ari inkumi. Ase we, imyaka ufite urayizi? Ndayizi mbese njye. Uziko nawe wenda murimo murajya gushaka umugabo. kumbeshyera ibiki n'ibiki. Icara ahangaha. Njyewe ino sahani ndashaka kuyirya. Bino biryo ntabwo twabimena kubera ko hari abantu babuze ibyo kurya, urumva, bakeneye kurya bino biryo Byose abirya. bamwibye byonyine. Mvira ku biryo. Ibyo byose. Nyine bicange abirye, n'uyu munyu wurye, ibintu byose biri kurya. Nubibara na biriya turabihuha. Fata. Mushyiraho ketchup. Wabibonye, wabonye agasuzuguro gahari. Ashaka amandazi cyaza murateteye. Ndetse ubundi Umuntu w'inkumi ungana gutya. N'ibi bizuzu byawe ngo birimo umunyu, ijyaho wumva. Yego, ko noneho ibi bamenya birimo urusenda, ko noneho bisa yabishirira, noneho byobye. Njye kubaza, ubu se waba umariye iki? Waba umariye iki niba umuntu agenda akava hano ukajya guhiga, ukavuga ngo hari sister wawe yanagutekeye, nkaza ngasanga hari ibyo kurya bimeze bityo, waba umariye iki? Ese ibi biryo mutaretse gukabya, wagira ngo akantu kanyu kayishwe n'umunyu, hari umunyu muri kumwe. Noneho wajyana iby'ingurube. Nose nyine neza ndakubaza, neza. waba umariye iki ku buryo jyewe ndya ibiryo bimeze bityo? Ndi ingurube? Nimba mushonje mu byo gukoresha ku mpande kandi ijyana ubwo riba ritakiri mu biryo. Ese murajya Ngo bajye he? Tujye gukoresha komande. Hanyuma se ayo mandazi ukeneye? Nyuma y'ibikore ntabyo nagusabiye ujye mu Mundebere kuri n'isura. Ngeze abantu nibarangiza bagaye ibyo kurya, na jus nazo ndazitwara mubwire. Jus se zigutwaye iki? Umusore murase kure, murareba bisa. Ahubwo ni gute umuntu ureshya nkawe, ni ukubona indeshyo gusa. Nose aha, okay, turashimye uranduruye, sibyo? Turyame cyangwa bigende bite? Tugende. Muryame cyangwa mugende cyangwa mujye. Waryama kuri aya manywa se? Nose njye kubaza, tuvugishe ukuri, tubwirirwe. No murajya mugenze. Ndeka nitahe. Ibiryo nta munyu urimo, mwabyivuye. Mwirire kwirira mu rugo. Nose ko nshima wowe ufite iyo ujya kurya, ubu ngubu byo bigenda bite? Ubwo nyine buri muntu wese ajye kurya iwawe. Mumukurikiye mugende gusangira, mbese murajya ngo bagenze gute ngiye? Nose njye kubaza, ubundi gupima umunyu nta byose? Nose niba ubundi iyo utazi Ishingiye muri ubundi murankesha no igihe nababwira. Ubundi reka nkwereke, iyo utazi gupima umunyu ubwira umuntu uwo mwegeranye, ukamubwira uti rero. Njye yambwiye ngo icare, ibintu byose ndabikora. Ndamubwira ati byose urabikora? Ati yego. Rero niyo ntabwo mwandenganya, ubwo ngubwo nyine yashakaga ko No sinza ndabigenza gute? Nawe ahubwo avuga ngo ntabwo ashaka kutugaburira, buriya araza kubirya bimare wenyine, nta kundi nyine. Ubwo nyine ni ukunywa amazi, ariko birasebetse umuntu w'inkumi ungana gutya. Ko batazi guteka. Okay, reka wenda ni urugero, reka tuvuge yuko wenda umunyu wamucitse mu mboga no mu ifiriti, ukamucika no mu muceri, ukabikora inshuro 3. Mani, uzi gukora ibintu bikuvunye, abantu barangiza bakabigaya ngo ni bibi. None se kandi ari Bitetse bimvunye no hasi. Ese byakuvunnye gute wabyikoreye? Kandi harimo umunyu n'ururimi urarushyiraho, ururimi rukenda gucika. Ahubwo arakomeye. Hmm? None se ni gute wenyine rero afite na appétit, ari kwirira, nta kibazo afite. Shumva mana, mbega we ari Ntabwo wantekeye ibindi bintu. Nta biryo nteka, ntabyo gutekera kandi wigendere. Ugiye he se? Ngwino baguha amasomo. Umuntu ukoresha gutyo ungana nawe, ubwo se nushaka umugabo bizagenda Bizagenda bite? Uzajya uhita uvuga ati ndigendeye. Uzajya mutekera. Nta nubwo uzi guca bugufi bwa Uzi guteka? mumbabarire. Uzi guteka? Ndasaba imbabazi se njye ku bintu ntakoze? Wari kuvuga ati basi Sinjya mwihangane byacitse, nk'uko n'undi munyu hari ukuntu umuntu mucika, kuvuga ati mumbabarire, noneho uhita uzamuka ukarega. Ndasaba imbabazi ku bintu nakoze, nzi ko nta muntu urimo rero. Mbega ibiryo, biriya biryo nta muntu wabirya ku isi, n'imbwa Ni uko turi inshuti. N'imbwa. Cyaza ibaza n'umushyitsi wundi. N'imbwa ntiyabirya n'iki, ibyo biryo nta muntu wabirya. Ni babyita guhimana, ibiryo babyita guhimana. Cyangwa urashaka kugira utwereka ko utazi guteka, kugira n'ikindi gihe ntituzongera kukubwira ngo uteke, ku buryo utwiriza ubusa gutya. Yagiye kuryama. Tumujyane tumukureyo. Ese ubu turamubwira ko ari prank? Eh? Turamubwira ko ari prank? Ndabizi, nibirangira nabimenye. Tujya kumugura amandazi. Guys, abana batose murababona. Uyu mwana mubona Niwe bucura sura, oya, niwe bucura nyine, yitwara nka bucura. Niwe ubanze, ubundi abanziriza bucura. Oya nyine, yitwara nka bucura. Ariko wajya Kuri mukuru, umuntu w'inkumi se nkuriya bucura, uzi ko niba ari bucura man, baba bazi ubwenge. Reba umuntu w'inkumi w'imyaka 20 Biriya biryo n'ingahe. pe twanariyeho biraryoshye mu buryo mutanakumva. Intege kugira Ahubwo ngo ni ukumuca turebe intege, reaction. Turebe reaction yiwe. None reaction yiwe, aranivumiye, agiye kuryama kandi Ati arashaka noneho n'amandazi ikirenze. Buriya nureba rero ukuntu ameze, ashobora guhita yivumura akiryamira, akazabyuka ejo. Ubu birasaba ko tugenda gusaba imbabazi, tukinginga, tukagira iki, mpaka akagaruka hano. Oya, tumubwira tuzi, twamubwira ko ari prank, hari ikibazo yabihinduraho? Icyo yabigiraho ikibazo se? Genda umuhamagare, genda umubwire, genda umusabe imbabazi. Guys, ndumva ngize ubwoba, numva umwana w'abandi namubangamiye. Ibaza kuba uri umushyitsi ahantu, ukifata ukagira nyir'urugo. Noneho sha, ndisonze, nushaka biriya biryo pe, mbabarira, mbabarira. Njye ndi nkarema ari njye ukoze bino bintu, nta nubwo nanatuma ukoramo gake. Niyo yaba prank, mbwiye ko ari prank, sinatuma nyine. Mubwira agaruke, sibyo? Mubwire ko ari prank, sibyo? Mubwire yuko muri busohoke, urebe ugenda umwe Are cyangwa mwingi cyangwa abagabo. Ubwo se ngiye akanserereza. Are man, ngwino, ni prank, areni. Mureke kumusakuriza, ubundi uri kumbaza. Mbabwire. Nyine vayo. Reba hano mu marido twashyizemo kamera. Yesu yarize! Uzi ko yarize? Bebe! Uzi ko yarize? Guys! Umva ari Guys! Twakubeshyaga. Man, yari Umva, prank. nta munyu urimo. Twakubeshyaga, nta munyu urimo, birasa neza. Subitswa tureke. Mbona. Umva, reka nanabyizanire. Dore hano mu marido. Umva. Mbona. Dore niho hari Aho kamera. ubwegera hariya kamera ikurebe neza. Dore iteye ubwoba. Bwegereza hariya kamera ikurebe. Umva guys, murebe umuntu usa wanyu, bicare hano ariko bakureba. Dore icyakubwira inzara. Tukuza kubwira uzi iyo utetse birababaza, ariko rero bigize nk'isombe. Ukuntu wabishakashatse, ino ni inzara. Hano do basi, reka mbi. Winsakuriza, ntabwo muzongera kubatekera, mujye mwiteka. Umva, biraryoshye mu buryo Nta munyu n'umwe urimo. Biraryoshye pe. Ariko ni ibintu biba byamuvunye, mwarangiza mukajya Ndatwisangiriza. Umva. Ni ukuri. Turasohoka. Ntabwo Turasohoka. gusohokana nawe. Gusa reka nkubwire. Umva, umusohoka. Basi ureke dusohoke, reka njye nawe Cyangwa ntitusohoke. umusohokane. Njyewe turasohokana. Ntabwo Byo gutera. Ugende umugurire. Usumane prank asubi usa. Nimba se ari prank, njye nari Nase nayigukorera. kavuga gutyo ko we nawe ajya ayikora. Njye nari nayigukorera. Ese njyewe nagwigeze ubona prank cyane ntabwo mwiza. Njye nari nagukora prank nk'iyi ngiyi. Cyakoze iyo irababaza mu Cyakora buzima. irababaje kuko yavunitse pe, noneho yaranananiwe. Watetse. Umunaniro aza. Natetse, nakoropye, nogeje ibyombo, Noneho njya mu oya, biki. kandi ntarashira n'umunaniro. Na iyi yarakuze ego komana nawe rero. Umva, tuno turyo turaryoshye pe. Umva, kandi we are very sorry. Umva, bakunzi bacu ba Ejide Collection. Areni mukunda. Areni mukunda, Mwamubonye. Yarize, yahogoye, gusa turamukunda. Ndamukunda. Ni ukuri nta mutima mubi. Kandi azi guteka, nta muntu waba utazi guteka ngo akore agafiriti kameze gatya, akore agaceri kameze gatya. Yize hoteli. Adutegurire, reba ukuntu aba yaduteguriye n'utuji. Noneho Reba keya mbese yose iri full yayikoze, ahubwo ni ya challenge nyine. Hano Ahubwo bakurebe shu. ese jya muri Bandebe iki? Njyewe bandebe iki? Vuga nyine, nta mujinya ufite, nta mutima mubi, ni ukuri. Dawe iyi saha yangana kwima cyazo, watetse neza. Watetse neza ahubwo. Gusa wivumbura neza, mara isi n'ijuru mara. Nise nkajya ngo njye nkora iki? Nkajya ngo Gusa ni ntegure. nkanjye Mana yanjye. Ahubwo ninjye no kubikumena. Noneho njye numvaga nshaka kuhita buriya nakorohereye, nuko numva guteka biravuna, shaka guteka biravuna pe. Noneho njye nifitiye n'inzara, ntabwo ndeba. Ngiye gufata nka kiriya gikecapu nkaza nkakimena. Kubera umuruho wari wifitiye. Ubundi kamwikuru byari kukorohera. Bana Wari gufata Bana iki kintu ugahita ukimumenya. Nta munyu. Niyo wabona hano kwa kundi twavuga ngo umunyu mwinshi, ahubwo azi no kugereranya umunyu pe. Ntabwo ari mwinshi, ntabwo ari muke. Kandi nibazaga ukuntu naheba umunyu n'ibi bisusu byawe ujya urya, ntibaza ukuntu nabishyizemo umunyu bikancanga, nenge kububiririza. Ni ukuri biraryoshye pe. Ntakuzi guteka. Nabibwirwa. Kuko niba gute Umva. umuntu. Bantu bacu, mwihangane muduhore subscribe, mutumenyekanishe mu bandi, mudukunde, mutumenyere. Ebana, tugiye kujya dukora utuntu twinshi, mbese life yacu ya buri munsi muyibone, dukine utuntu twiza, dukine amafilime, Yabuze icyo avuga. dukore ibintu byose. Umuntu nzi. Dore na mukunda Reka tuzahabwa ubakinira agafilime tumwishyure. keza yaje. Nzagufasha tumwishyure. Yego, tuzabyikorana. Nzayipanga n'ubundi. Ahubwo zana ya mikoro wari wahishe turimo. Hanyuma n'ubundi bo bari bagiye. Reba mikoro do mwese tangiye kwizera. Icyo avuga. Noneho ugira icyo ubwira abakunzi Ndavuga. bawe. Ndavuga icyo. Uravuga ko watetse neza. Uravuga. Ubu n'umuntu Ariko ni gute umuntu w'inkumi nkawe waba utazi guteka? N'umuntu utaruzi uko nogana. Cyangwa se urigaragaje. Muragaragaje, ntako mutangiriye. Oya, uzi ikintu gihari se? Ikintu gihari ni iki gikurikira. Ese reka mbabaze. Twebwe twashakaga challenge. Twe twashaka kureba ukuntu umujinya wawe. Mbese mwagira nese ubwo No. no ukuntu nanga umuntu mbeshyera, mana yanjye. Ikindi kintu se twarebye ukuntu wihirinze, ukuntu batekaga, ukuntu wirukaga ku bintu, turavuga ati ibi bintu wabibyaza umusaruro, ariko tukavuga ko biriya biryo yatuzaniye bibishye atari byiza. Urumva? None umuruho narushye n'ibiki. Urumva? Ntiwatetse dishi. Urumva. Ngaho mu gice mubwira abakunzi bacu basi. Turababwira iki? Njye ko ntacyo kuvuga. Bacitse Ntabwo intege. wakibura. Ikibazo murangaragaje. Hmm? Murangaragaje n'abantu batari bazi ko mvuga nabi. Bakuzi kuri areni sirizi. Banzi. Bakuzi kuri RNC Iyi, nibo gusa baheruka. mumfata nabi. Bagufata. Nitonda. Mubwira ko ariko nta mwana ngo umuruho nk'ibiki rerere, kandi bazi ko uri agashinzi. Guys, nizere ko mwabonye Ubuzima usanga yabo ndishinze. Nuko nanga umuntu mbese. Mwese wari ubizi yuko ari prank, mwamubonye agira umujinya. Ameze nka wa mugore mukunda kureba neza. Jessica. Ntumbwire ko uzamberaga Jessica. Miss Jessica. Jessica sha boss reka. Boss lady. Jessica ari trend ahantu. No gutera imishito. Bano bana berwa bamusubiramo pe. Abavuga gutya no gutera imishito mu Harya wa mugabo we nindera, ariko wa mugabo Stone stone. Ariko ndi stone, ndi stone. Stone aritonda. Uzi ko stone ari hit pe, ukuntu bamuvuga. Ariko bamuvuga neza, yaramukundaga. Ariko Jessica njye ndamukunda ma. Gusa Jessica ni umwana mwiza pe, nuko bamubabaza. Arabaza rero avugiraho nk'induru. Iyo ntameze neza njya kumureba nkaseka. Ukarasi. None aravuga. Uzi ko uriya muntu, uzi ko nta muntu mu Rwanda umurusha gutukana. Njyewe bwakwira nkamurebye. Nta muntu mu Rwanda umurusha gutukana. Ariko None baba se ari kwigisha afite Bibiliya agahita anabatuka, ati mwangigira mwe muba muri kumva. Kandi ari kwigisha ijambo Umva ry'Imana. Wambobowe. Ni gutya bavuga. Umva wambobowe. N'undi munsi. None Nawe ukubita izindi ugahita uva hano ukagenda mu kandi kanya. Koma amazeni wowe. Niko avuga. Koma amazeni. Umva wambo. Wa umva wambobowe. Cyaze akora show nyine. Koma ariko akora amazeni wowe. show. Akora show. Nyine ariko mama nta gitima kibi, ubundi umuntu uhita ugaragaza Ubundi umuntu reaction umuntu utagerera muba Jessica. bagira amaze. Umuntu utagerera boss lady Ntabwo ajya amureba. agisha amarangamutima ye. Umuntu utagerera boss lady ajya amureba, azajya amuruhura mu mutwe kuko arasetsa. Njye mubonye Live ze zose ndazikurikirana. Nuko nubwo atukana pe, ariko njye mba mbona nyihera ibyishimo, bituma nisekera. Ugushimishwa n'abantu batukana rero. Oya, si uko. Oya. Ukuntu umuntu abivuga nawe Nta ukabona mutima, ashimishije. we nta n'umutima mubi Nta Imana. mutima mubi. Baramurakaza, atuka abantu wamurakaje. Nese akamubwira uriya baba bari gutukana bagarutse bakiyumva. Hariya ase ubundi uriya muhungu yitwa ni hari. Yitwa Mubaraka. Mubaraka. Nabonye mukuru we avuga ngo yahindutse igikeri. Bajya kumurogesha neza, basanga yambaye imyenda. Bose ndahera kujya kumurogesha. Ese ashaka kuzajya kumurogesha nyine? Ndabizi se. Ariko wasanga No, akunda ari njyewe rero boss lady wanyu, ngiye ikintu kintangaza ni kimwe: ku manywa aba ari kumwe na Godfather ari kumugira inama, Kuri live. amubwira ati byose rero ndatabisiba byose. No, akavuga ati ngiye ubu ngubu aturiya mwera ngiye kumusiba, urumva? Zaciyemo nk'amasaha 2 cyangwa isaha 1, ugahita umubona ku yindi ya televiziyo. Na Bibiliya ari kubabwiriza. Yaje atavuga njyewe rero bobo narayifashe, narayambitse kuma zero wowe. Nani se ndamujyana ahantu mu muhanda? Ariko zarase. Mu basitari. Umva. Ariko Stone niwe yabikiriyemo. Man, peace kabisa, mwakoze kudukurikirana. Akantu akavidewo ni kagufi tugakorera remi uko twaje mu kabe karekare siko kagenze. Dusanze umwana wacu yivumura vuba, yahise avamo, biba ngombwa yuko tumwinginga, kandi natwe twari dushonje pe. Kwihangana wumvaga waje. Numva ati fata pe mbese agira yambwira ati zarangira akabirya. Cyangwa ibaze iyo wivumura. Yari ko ari inyama. Yari nziza ko ari inyama mukazana eji mukambwira ngo ni prank ngo mwankorera inyama, ni kugenda nkazihisha nkabazanira. Cyangwa ibaze ikindi kintu, ibaze iyo tuvuga gutyo tukavuga tuti bitware, agahita akomereza rimwe no muri poubelle, agahita abimena. Cyangwa akajya kubiha imbwa. Cyangwa agahita abihinga. Ariko kujya no kubimena. Nawe gusigara muri izo ngubu. Uzi ikintu cyari gihari? Ntabwo nategereza ibiryo mwatetse, ntabwo guhita njya kuri resitora. Mbese ubwo wansiga nari kurya inyama. Kubera ko nari nshonje. Man, peace, Mwari kujya peace kubona kabisa. batunga. Mudukore subscribe, like, share and comment. Kandi ubu ibintu ni mufiririzo, buri munsi muzajya mubona Mukore ikintu subscribe, gishyashya, share and comment. Twohereje the correction. Bankoreye prank none birambabaje. Prank. Rero gukora cya gikamera cyayo koma amazero wowe. Kirika.